Nshuti y'imvura Radio Urumuri amaze kubabwira mu kanya umutumirwa wanjye amaze kugera muri studio, ndagira ngo agumite mwinjiza muri studio tutagiye tuganire kubera ko ndabona amasaha nayo ntago yoroshye arimo arihuta. Ndagira ngo mwinjiza muri studio. Ese bwana Kamana Achille mwamunyumva? Yego mukomere cyane ndabumva neza. Mukomere cyane mwiriwe neza. Ndabashimye rwose mwitabira ubutumire bwa Radio Urumuri. Ndagira ngo rero nkureke usuhuze abumva Radio Mahe utagiye tuganire. Yego murakoze cyane, nanjye ndabasuhuje muvandimwe Celestin. Ndagira ngo nsuhuze abakunzi ba Radio Urumuri, abanyarwanda bose muri rusange, kandi mbifuriza n'umwaka mwiza w'2021. Umwaka nibwira ko Imana rwose yagomye kudufasha tukabona amahoro abantu bose bifuza. Murakoze. Murakoze rwose. Nanakubwira ko hano muri studio turi kumwe n'umwari, ushaka kurimo kumureba Cyuzuzo Claudine twatangiranye ibiganiro by'uyu munsi. Yaje kuri radio bwa mbere uyu munsi, ashobora kuba ari muri stage muri makeya kuko minsi iri imbere ateganya kuzajya dukora ibiganiro kuri Radio Urumuri afatanyije n'uri rubyiruko. Nagira ngo nawe wamusuhuza mutangira ibiganiro. Ntago nari nabibonye ariko mpise mbona ko ariho. Mukomere cyane Cyuzuzo, hobe. Muraho neza, nabasuhuje namwe, umwaka mwiza. Murakoze cyane twese hamwe, kandi reka ngo felicite rwose kuri iyo ntambwe uteye, ubwo tuzajya tugukurikira. Yego murakoze cyane. Bon, impamvu yatumye ngo gutumira bwana Achille nuko hari barwo mwanditse ejo niba nibuka neza, mwandikiye Monsieur Guy Gendron, nyine uri ombudsman wa Radio Canada, ndetse kubakurikira Radio Urumuri reka nkuko nshoboye ndebe ko nabo bayireba, turebere hamwe tujye tushishamo amaso tuyireba twembi, noneho turebere hamwe twese, nize ko namwe muri mukwireba ubu ngubu. Nuko aravuga rero ati ha mwatangiye rwose, ndagira ngo tugire iboga tuyiganireho gatoya, ariko ntabwo twisoma yose kuko ndabona ari ntabwo ari ndende cyane, ariko ibintu bidagira ngo tubwira ingingo z'ingenzi zigiye zirimo, hanyuma tuyiganireho ku buryo usa nkaho burambuye gatoya. Uravuga uti Monsieur Gendron, nous vous écrivons dans le but de féliciter Radio Canada pour son travail professionnel et constructif pour une société juste au Canada. Nous tenons aussi à dénoncer toute démarche visant à censurer la liberté d'expression sur des questions dont les enjeux touchent la sécurité et les conditions de vie des individus. C'est dans cette mesure que nous tenons fermement à dénoncer les initiatives de censure et d'intimidation du gouvernement rwandais dirigé par le Front patriotique rwandais, FPR, à travers certaines organisations faisant partie d'un des différents groupes de la diaspora rwandaise. Voilà. En effet, en date du 17 janvier 2021, la chaîne Radio Canada a publié et diffusé une entrevue de la journaliste Julie Riva sur l'histoire du drame rwandais, plus précisément les crimes commis par le FPR. Et c'est pour cela que nous tenons à apporter notre soutien à Madame Riva pour son travail professionnel et courageux visant à apporter la lumière sur les crimes commis par le FPR. Bon, reka tubaye ko kantu konyine, tuvuga konyine gusa, ndagira ngo bwana Achille Kamana banze utubwire nyine bivuze mu gifaransa ariko abantu batabyumva, nk'icyatumye nyine mufata rwose ya mbere mukandikira uriya ombudsman bavuga umuvunyi munyarwanda, uriya muvunyi wa Radio Canada, icyayibateye n'ikihe bwana Achille? Yego murakoze kuri icyo kibazo cyiza cyane kandi kiza gutuma n'abantu wenda bumva impamvu ibyo byakozwe. Mu by'ukuri ngira ngo abatarabikurikiye wenda nafata umunota umwe nkavuga ko urunana rwavutse ku mugaragaro ku itariki 6 z'ukwa karindwi umwaka ushize 2020. Hanyuma urunana ruvuka mu mwuka wo kuzana impinduka nyazo zikenewe kugira ngo icyo abanyarwanda benshi bifuza kandi baharanira ari byo amahoro, iterambere rigera ku bantu bose, uburinganire, ubutabera bibe byagerwaho, ndetse n'urugamba rwo muri opposition turebe uburyo twatanga umusanzu wacu kugira ngo rwihutishwe, noneho habeho icyo nakwita un certain rapport de pouvoir hagati ya opposition na leta y'u Rwanda kugira ngo pression yiyongere ibintu bihinduke. Byumvikane rero ko mu rugamba turimo harimo n'urugamba rwa communication, kuko na leta y'u Rwanda duhanganye nayo ibintu byinshi ibikorera muri communication, kandi muri communication hakabamo n'ikintu cyo guhohotera abantu. Ni ukuvuga ngo gukora ibikorwa byo kugira ngo abantu baceceke,
abantu bo kuvuga icyo batekereza, ndetse abantu banirinde kuba banenga imikorere mibi ya leta hejuru y'uko ngo bashobora guhura n'akaga yabo kwicwa, kuburishwa cyangwa gushimutwa. Ni muri urwo rwego rero twabonye ko Radio Canada imaze gutambutsa ibiganiro byinshi bigaragaza imikorere mibi ya leta ya FPR iyobowe na Paul Kagame, kandi ko n'ejo bundi yahaye ikiganiro umunyamakuru Judeleva. Mu by'ukuri umunyamakuru wakoze ikiganiro ku gitabo yanditse, igitabo kirimo ubushakashatsi yakoze ku bwicanyi bwakozwe n'abahoze ari ingabo za FPR, donc APR bahindutse wenda RDF. Ubwo muri ubwo buryo nk'uko ibintu bisanzwe bikorwa na leta ya FPR, hari ama-association cyangwa se abantu bahise bandikira Radio Canada babwira ko uwo muntu rwose, reka nkoreshe izina ry'ikinyarwanda, ko ari umuntu mu by'ukuri uhakana jenoside yakorewe abatutsi, ko ari umuntu udashakira neza abanyarwanda. Bituma rero twumva yuko muri iyo communication no muri ubwo buryo bwo kuvuga tutagomba gucikamo intege cyangwa se ngo twumve yuko twebwe tudafite uburenganzira bwo kuvuga uko tubona ibintu. Ni iyo mpamvu rero twese twandikira natwe uwo bandikiye, tumwandikira mu by'ukuri tugamije kwerekana ko opinion yabo bafitiye uburenganzira atari opinion isangiwe n'abanyarwanda bose. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, tunerekana ko bashobora kuba nta credibility bafite kubera ko hari ibintu byinshi bakora mu by'ukuri biri contradictoire. Biyita ko ari abantu barana inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, ni byiza, ariko ntabwo abantu bose barokotse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 bose uko bahuye n'akaga ntago bose iyo miryango ibavugira. Niyo mpamvu rero twanze yuko bakwandika bonyine ngo natwe dusigara aho ngaho turebera, duhitamo natwe kwandika urwo rwandiko rwa page enye. Ubwo ndumva muri make bisa nk'ibisobanurira abari mu kutwumva impamvu twanditse, hanyuma wenda ibindi bikubiyemo ubwo twakomeza nkaza gusubiza rwose. Nibyo rwose, ahubwo rwose urakoze kumpereza ugakoni iyo ugiye gukurikiraho. Nyine muravuga muti en effet en date du 17 janvier 2021 la chaîne Radio Canada a publié des diffusions, nabivuze mu kanya. None mvuga ati suite à cela, donc suite à cette diffusion, nyine nyuma y'icyo kiganiro, deux associations de la diaspora rwandaise au Canada, Page, c'est pas si on dit Page Rwanda ou Page Rwanda, oui, vous ont adressé une lettre exprimant leur mécontentement tout en qualifiant Madame River de négationniste. Donc, attaquant Rwandais vivant au Canada, soucieux d'apporter plus de vérité sur l'histoire dramatique du Rwanda, unis au sein du mouvement politique d'Alliance rwandaise pour le changement, ARC, Urunana, qui vise à restaurer le respect de la dignité humaine des Rwandais, des Rwandaises et des Rwandais vivant au Rwanda et ailleurs. Nous avons tenu à réagir dans le but de dénoncer l'intimidation du gouvernement rwandais dirigé par le FPR envers toute personne dénonçant les crimes commis contre les populations et à demander la tenue d'un débat respectueux pour que les Canadiens eux-mêmes puissent avoir l'opportunité de faire leur propre analyse dans le but de se faire l'idée de la nature du drame rwandais. Nous avons nul doute que les Canadiens seront plus éclairés et comprendront dorénavant qu'il existe des points de divergence importants dans la conviction et la vision des problèmes du Rwanda par les Rwandais et les Rwandais eux-mêmes vivant au Canada. Voilà, vivant au Canada, pardon. Alors, on a dit qu'il y a mwino paragraphe muvuze se murifuza ko habaho ikintu cyasa nk'ibiganiro hagati y'izo mpande zo mutavuga rumwe, urumva nyina ruhande rwa nyine gira imiryango ibiri nyine Page Rwanda Uhumura mukaba namwe ubwanyu cyangwa n'abandi banyapolitiki batavuga rumwe n'umutegetsi. None se murifuza ko habaho ibiganiro hagati yanyu mukagera ikintu gisa nkaho ari ibiganiro mpaka muri Canada aho ngaho? Yego, niyo bitaba muri Canada gusa, muri rusange ndetse no mu Rwanda umuco ugomba gutangira kubaho. Biri no mu byo urunana rwo ruharanira, ubwisanzure bwo gutekereza, bwo kuvuga, bwo gusangira n'abandi ibitekerezo byawe. Bien sûr ko ubwisanzure buzana na responsabilité, donc n'inshingano. Ntabwo ushobora kwisanzura ugamije kugira abantu nabi. Ni nayo mpamvu twahise tunarejisa cyangwa se tunarejisa ku nyandiko nyinshi zisohoka hirya no hino. Ariko mu by'ukuri icyo twifuza nuko Radio Canada muruva ko itambutse ibiganiro ikurikije charte de la liberté d'expression, mbese amategeko agenga uburenganzira bw'itangazamakuru mu Rwanda, kandi ubwo burenganzira
buri protege na charte ya Canada ubwayo. Ubwo rero kugira ngo batambutse ikiganiro hanyuma imiryango izibabwira iti ibyo bintu mwakoze nta kigenda kandi mugomba no kubikuraho wenda, natwe tuba dufite izo nshingano zo kuvuga yuko ibyo bakoze ari bizima, ko ahubwo niba abo bantu bumva bitameze neza, kuko mu bwisanzure ntabwo habamo gucecekesha umutumva kimwe ibintu kimwe, habaho ko muganira kugira ngo noneho mwumve neza aho mutandukanye ibintu, aho muhuriye ibintu, ariko nibura n'abakanadiyen cyangwa se n'iyo Radio Canada yumve yuko mu by'ukuri abanyarwanda ku bijyanye n'amateka yabo, ku bijyanye n'akarengane bahuye nako kuva na kera, bumve ko abanyarwanda badafite viziyo imwe kandi batagomba kugira viziyo imwe muri ibyo bintu. Viziyo tugomba guhuza niyo kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu igihe cyose, tutitaye ngo ku muntu aho aturuka cyangwa se kuri za stigmate z'abantu. Niyo mpamvu iyo paragraphe mubona ko twensista tuvuga duti twebwe position yacu ni iyi ngiyi, niba kandi abo bantu bakomeje nabo iyo position yabo, niba ibyo batekereza, niba ibyo bagenderaho bashingiyeho ari ibintu twavuga ngo ni ibintu bifatika, bazaze babyemeze kuri radio imbona nkubone, imbere y'abanyamakuru, imbere y'abaturage batuye muri Canada no kwisi yose, hanyuma abantu bo bikorera umwanzuro wabo. Ntabwo dushobora kubaho mu mahanga ngo twemere kwitwara cyangwa se ngo twemere ko igitugu cya FPR kigenga imyitwarire yacu. Ibyo ntabwo bishoboka. Alors mukoze muvuga nyine uruvuze nyine igitugu gamuti face à la dictature du FPR au Rwanda et au sein des différentes diasporas, la communauté rwandaise a été scindée en plusieurs fractions, soit la partie qui soutient le régime de façon volontaire ou involontaire, car face à l'oppression que ce dernier exerce en faisant régner la terreur, plusieurs Rwandais adhèrent à l'idéologie du FPR qui vise à nuire à l'unité et à la réconciliation du peuple rwandais. Ceci semble paradoxal, car il n'est pas logique que des personnes qui ont eu la chance de bénéficier des bonnes valeurs démocratiques de ce pays qui les héberge, telles que la liberté d'expression et le principe du respect des droits de l'homme, en viennent à supporter un régime caractérisé par l'oppression de son propre peuple. À titre d'exemple, là, vous avez un exemple, à titre d'exemple, pour illustrer ces faits, à titre d'exemple, pour illustrer avec des faits l'implication directe du gouvernement dirigé par le FPR au sein de la diaspora, nous citons 1. Le discours du docteur François-Xavier Ngarambe, l'ambassadeur du Rwanda en France, qui appelle une partie de la diaspora rwandaise à mettre hors d'état de nuire toute personne qui critique le gouvernement du Rwanda. Mugahita mutanga link wabona aho ikiganiro nyine babivugiye, ibi nabwo twabikoze ikiganiro kuri Radio Rumuri rwose, ibyo Frank Ngarambe yavuze ngo twabivuze ikiganiro cyaje kuri Radio Rumuri. Cya kabiri 2, l'article de BBC qui nous a dévoilé comment le gouvernement rwandais demandait à une partie de la diaspora de jurer allégeance à sa politique tout en acceptant de payer le prix fort, donc perdre la vie en cas de trahison. Mukabwira muti naho mugatanga n'undi aho iyo link nyine tuganije nyine ku byo barimo kuvuga. Ukabwira ati ces deux exemples illustrent non seulement les causes factuelles de la scission au sein de la diaspora rwandaise, mais aussi et surtout les initiatives des associations telles que Humura et Page Rwanda. En d'autres termes, leurs initiatives ne peuvent pas être considérées comme étant crédibles parce que premièrement, elles ne représentent pas l'opinion plurielle des membres de la diaspora rwandaise, et deuxièmement, elles visent à répondre à la volonté du FPR, à savoir censurer toute forme de critique en son égard, et ce, sans considérer les valeurs et les principes de la liberté d'expression. Ndagira ngo kinono kigarukeho byo uti gerekeye nyine ko mu Rwanda ikintu kitwa igitugu nyine gishaka kugira ngo abantu bose bo hanze bose base nk'aba bagikurikira bugumye batubahirije nyine ko abantu bafite ibitekerezo bitandukanye, cyane cyane iyo bavuga ibyerekeye nyine amabi FPR ikora. Ndagira ngo nawe ugira ikintu bivugaho nyine uko kuntu bigaragara ko ibyo aba bantu barimo gukora hanze baba bitumwe n'umubyukuri na FPR ubwayo nyine kandi rero yica abaturage bayo. Yego, murabona ntabwo nahamya shingiye ku bimenyetso ko leta cyangwa se guverinoma y'u Rwanda yahamagaye Page Rwanda na Humura ikababwira ngo bakore iriya initiative.
ariko icyo twashatse kwerekana ahangaha twashatse kwerekana ko mu busanzwe ukuntu leta y'u Rwanda ikora kandi twifashishije ingero zigaragara, hari ayo magambo ya ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa, hari na ziriya ndahiro abantu bagiye barahira zanyuze kuri ikinyamakuru kigenga kandi kizwi nka BBC, zigaragaza ko leta y'u Rwanda mu by'ukuri ifata abantu ikanabasaba ko barahira, kandi ko indahiro barahiye nibaramuka batazikurikije cyangwa se batazubahirije bagomba kubizira. Murumva ko ari ikintu kimeze nk'iterabwoba, n'iterabwoba muri make, kuko mu by'ukuri iyo utabikurikije urabiryozwa. Ahangaha rero twashatse kwerekana yuko mu by'ukuri organisation nk'izi leta y'u Rwanda ikoresha mu by'ukuri zishobora kuba ubwazo zitigenga mu mikorere yazo, kuko nyine ziba ziri muri agenda politike ya FPR. Iyi agenda politike ya FPR rero nyibutsa abantu, ni agenda ishingiye mu kwimakaza ubusumbane ndengakamere mu Banyarwanda, ni agenda ishingiye mu gutoteza Abanyarwanda, mu kubabuza uburenganzira bwabo, mu kubabuza ubwisanzure bwabo, mu kubakenesha ndetse no kubabeshaho nabi. Haviramo ariho haza n'ibibazo bikomeye cyangwa se consequences, ingaruka zikomeye, nk'ikibazo cy'ubuhunzi, abantu bakomeje guhunga u Rwanda, ndetse n'icyo kibazo cy'ubwisanzure muri rusange, aho n'umuntu utuye mu mahanga usanga ashobora kuba yagira ubwoba bwo kwisanzura mu bitekerezo bye kugira ngo atagirirwa nabi, cyangwa se atazajya mu Rwanda agiye muri vacances ngo bamugirire nabi, cyangwa se ngo anyagwe n'imitungo ye cyangwa n'ibindi. Murumva rero ko mu by'ukuri muri iyi paragraphe nicyo twashatse kwerekana, kandi tunabyerekana tugaragaje ibintu bituruka kuri leta y'u Rwanda ubwabyo. Murakoze rwose, nayo mvuga nafunguye mikoro. Nibyo rwose byumvikanye. Noneho nagira ngo tujye imbere mu ibarwa, kuko cyane ko twavuze ko tutayitindaho cyane, kuko ibintu rwose murimo kuvuga baragenda munabihanye n'ibimenyetso munabyerekana, ndetse nk'ahangaha mwongera mukavuga muti mukomeza rwose ya aussi notre partie de la communauté. Maintenant umva nyine bavuze igice kimwe cy'abaturage cy'Abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda bageze invita nyine bagira nyine bita diaspora. Uvuze nyine abamwe biyemeje nyine gukorera, babishaka cyangwa atabishaka, babyiyemeje cyangwa se babihatiwe, biyemeje nyine gukorana na FPR, kandi mugaragaza ko nyine FPR ihunyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu ndetse ikaba yica abaturage bayo. Mugaragaza rero hano hari ikindi gice rero nacyo mugiye guhora enda tugaruka mu kanya, nacyo ngira ngo nagira ikintu kivuga amuga muti il y a aussi une autre partie de la communauté qui inspirait de belles valeurs de la société canadienne dans sa pluralité, a décidé de ne pas être complice du régime rwandais dirigé par le dictateur Paul Kagame. Ces personnes font face à des menaces constantes du régime rwandais, et dans certaines situations elles finissent par payer le prix fort de leur liberté en perdant la vie ou en subissant des enlèvements. C'est le cas, c'est le cas du meurtre de cette Sendashonga, l'enlèvement de Paul Rusesabagina, nabwo mugahita mutanga aho umuntu abikora hamwe bose n'ahantu hakomeye kuri BBC, mukavuga les menaces sérieuses envers David Himbara, originaire du Rwanda et de la nationalité canadienne. On va dire la moitié canadienne. Non, pour mieux clarifier notre position, nous tenons relater quelques exemples factuels. Donc, muravuga nyine ko hari abantu biyemeje gukurikiza indangagaciro musaga muri Canada nyine, kandi rwose umuntu agombe kugira, kandi nyine hano nyine banze gukurikiza mbe kujya mu kwaha, cyangwa se ngo bajye kubafatanya cyaha n'iya ngoma nyine ya ngoma nyine igitugu iri mu Rwanda yobe na Paul Kagame. Mukavuga ko hari abandi nyine babigiramo ingorane, ndetse hari n'abantu babitakaje mu buzima. Mukavuga nka Sendashonga, ibyo byagaragaye na Perezida Repubulika yarabyivugiye, nako muratanga naho umuntu yabisanga nyine mu nyamakuru bitandukanye. Mukavuga uburyo bashimuse Paul Rusesabagina, mukavuga na David Himbara uhora buri gihe nyine aterwa ubwoba buri gihe, ku buryo afite uburyo yirinze mu buryo budasanzwe. Mukongera mukongeraho n'ibindi, mugamuti pour mieux qualifier notre position, nous tenons à relater quelques exemples factuels suivants. Madame Riva a été menacée de mort par le régime rwandais à plusieurs reprises en raison de son travail de documentation, qui pourtant semble caractérisé par le professionnalisme et la rigueur.
le gouvernement du Rwanda nas hano mukagaragaza nyine uko nyine aho mukura amakuru ntagari n'umuhimba. Le gouvernement du Rwanda n'a cessé d'envoyer des agents pour espionner dans le but de nuire à la sécurité des Rwandais vivant au Canada qui s'opposent aux bavures et au non-respect des droits de l'homme au Rwanda. Voilà. Reka tuvuze ikuzo ngibi. No mwako ku ruhande rumwe hari abantu biyemeje kuyoboka FPR baba babishaka baba batabishaka babishobora gukora ku bwabo cyangwa babihatiwe. None ku ruhande hari mukagaragaza abantu noneho biyemeje kugira indangagaciro basanze muri Canada n'ahandi ku isi, indangagaciro zubahiriza ikiremwa muntu, zubahiriza uburenganzira nyine bwo kuba wavuga icyo utekereza, ariko bakabigiramo ingorane, ndetse mukanagaragaza nyine abo navuze mu kanya hejuru batatu, mukongera izindi n'urugero nyine rwa atudiriva ubwe ko nawe ubwe buri gihe ahora afite ari menase mu by'ukuri, babaca mbega bona ubuzima bwe buri mu kaga buri gihe arebye nabi yasiga ubuzima. Aho nagira ngo ugire ikivuga ko igipande kindi cy'abanyarwanda bo nabo biyemeje gukora ku bundi buryo. Yego, mu by'ukuri kandi ni nako bimeze. Byumvikane ko mu by'ukuri abanyarwanda bahuye n'akarengane kenshi cyane ku buryo byageze naho abantu bamwe na bamwe bahura n'akarengane ariko kari complex, bagahura n'akarengane wenda barahuye n'akarengane muri 1994 bakongera bagahura n'akandi ndetse na nyuma yaho, ku buryo usanga byaratumye hari abavuga bati ubutegetsi butagendera ku mategeko bw'ero bwose buba ari kimwe rwose, burangwa no kwica amategeko kandi bikagira ingaruka kuko abantu babura ubuzima bwabo, abandi bagahunga, abandi bakabaho mu bukene. Ibi rero bigatuma byaragezeho abantu bavuga bati ibi reka tubyamagane, noneho twebwe tujye ku ruhande rwo kuvuga ngo reka duharanire indangagaciro nziza zituma abantu bagira imibanire myiza muri society. Mu by'ukuri ingero rero twagiye twifasha aho ngaho zari zo kwerekana ko umuntu wese uhagaze muri icyo gihande cyo kuvuga ngo tugendere ku ndangagaciro nziza, kandi indangagaciro nziza ni indangagaciro mu by'ukuri zubaha, zituma ubuzima bw'abantu cyangwa se uburenganzira bw'abantu bwubahwa igihe cyose. Ni ukuvuga ngo twabyita wenda nko kubaha amategeko cyangwa se kureba uburyo abantu bareshya imbere y'amategeko. Ibi rero iyo ubiharaniye uri umunyarwanda, waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda, iyo ubiharaniye kandi ukagira ijwi wenda rigeze kure, icyo gihe leta y'u Rwanda ireba uburyo rwose ikwataka, ireba uburyo ikwamagana, ndetse byaba na ngombwa ikaba yakugirira nabi. Ariho twerekanye izo ngero z'abantu, twerekanye by'ukuri umuntu wishwe Sendashonga, twerekana umuntu washimuswe, tunerekana n'umuntu n'ubu ngubu ubayeho afite uburyo yashyizeho umutekano udasanzwe kugira ngo abumbatire ubuzima bwe. Kandi ubwo izo ni ingero nke cyane mu ngero nyinshi, kuko mu by'ukuri abenshi babura ubuzima, kandi abari muri icyo kibazo cyo gucunga umutekano wabo natwe twese turimo, biba bitureba kandi bikatureba kuko twahagaze kuri izo ndangagaciro twumva ko arizo twagombye gushingiraho kugira ngo tugire societe nziza cyangwa se abanyarwanda bagire imibanire myiza ishingiye mu kubaha amategeko no kureshya imbere y'amategeko. Ariko se kuri urwo ruhande nyine rwo kuvuga ko hari abantu bari nyine nyine babangamiwe nuko nyine inyengoma ya Kigali, mubona wera tumara kuganiraho na twirangira ndagakunyuma mbaza tuba dusanzwe, ariko murabona se koko wenda nkuriya muyobozi sebaguta umuyobozi cyangwa muri yamita ombudsman, ni kuvuga umuvunyi wa radio Canada, mubona se hari icyo yabikoraho, hari ubushobozi afite yakora ku kintu nk'igiki? Oya, byumvikane neza ko uriya tutamwandikiye nk'umutabazi cyangwa se nk'umuntu ugomba gukemura ibibazo by'abanyarwanda, ahubwo twamwandikiye mu rwego rwo kumwereka ko hari viziyo zitandukanye ku bibazo bireba u Rwanda. Nk'umuntu wakiriye iriya baruwa y'abanyarwanda kandi nabo bafite uburenganzira bwo kuba bayimwoherereza, natwe twumvise dufite uburenganzira cyangwa se inshingano zo kumwandikira kugira ngo yumve ko mu banyarwanda bari muri diaspora tuvuge yo muri Canada cyangwa se n'izahandi batavuga rumwe ku mateka yaranze igihugu cyabo, batavuga rumwe ku bijyanye n'imitegekere iri mu gihugu, batavuga rumwe kuri FPR, batavuga rumwe no ku muyobozi wayo. Ibyo rero ni inshingano za buri munyarwanda wumva ushaka ko ibibazo dufite kandi ibibazo bikomeye cyane, ko ni ibibazo ujya iyo ibibazo biza bigatuma hari abantu babura ubuzima bwabo, bari ibibazo bikomeye cyane kandi biba bigomba guhagurukirwa vuba cyane kugira ngo bibonerwe igisubizo kirambye. Ari nabyo byatubwira na rwo ruvuka. Ubwo rero
muri make ntizi nyuma magambo twanditse u Rwanda turushaka kwerekana ko muri diaspora nyarwanda muri Canada hari vision ko abanyarwanda batibona bose muri iyo vision ya leta y'u Rwanda cyangwa se muri iyo vision ya Page Rwanda n'andi association bakorana cyangwa se babona ibintu kimwe. Mukomeza no muga muti le régime dictatorial du Rwanda traite de négationnistes toutes ses opposants et toute personne qui parle de l'histoire dramatique rwandaise dans son ensemble. Il s'agit là des mesures de censure visant à cacher l'autre vérité de notre drame. Cependant, nous reconnaissons, et la plupart d'entre nous sommes victimes du génocide perpétré contre les Tutsis en 1994, mais aussi, nous insistons sur le fait que cette posture ne devrait en aucun cas nous empêcher d'avoir de l'empathie pour les autres victimes du drame rwandais dans son ensemble. Pour nous, il s'agit d'apporter notre part pour bâtir une société rwandaise réconciliée avec son histoire. Nous voulons exposer les différentes contradictions dans la démarche de Page Rwanda et les autres associations pilotées par le FPR. Effectivement, ces associations issues de la diaspora rwandaise et utilisées par Kigali pour intimider et faire taire les défenseurs de la vérité n'ont pas entrepris les mêmes démarches lors de l'assassinat par l'autorité rwandaise de l'artiste Kizito Mihigo, rescapé du génocide contre les Tutsis. Elles ont eu la même attitude, voire la même complicité lors des assassinats de Rwigara Zinapor, rescapé du génocide contre les Tutsis, Gérard Niyomugabo, rescapé du génocide contre les Tutsis. Nous ne citons que ces exemples, mais la liste est longue et malheureusement, elle ne cesse de croître tous les jours. Hano harimo utuntu tubiri ngira ngo tuganirizeho nyine dusobanurire kandi tutumvishe. Avuga ko nyine ingoma nyine y'igitugu ya Kigali y'u Rwanda nyine iri Rwanda muri kano kanya ko yita abantu bose bashaka kuvuga amahano yagwaye ku Rwanda byose bakayavuga nta gice na kimwe bahishe. Abantu bose bavuga bashaka ibyo byose rero abantu bose bavuga bashaka kugira ngo ukuri kose kubwabaye mu Rwanda kujya hagaragara ko bahita bose bitwa ko bahakana jenoside yakorewe abatutsi. Ndaryo gozo bisobanura ndetse nakuri akuntu mubona ko nakuri akuntu nyara amashyira hamwe asa nkaho yivuguruza ku ruhande rumwe arimo anavuga nyine ko arimo kuvugira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ariko ku rundi ruhande hagira umwe muri bo umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi ugira ingorane wicwa uburirwa irengero cyangwa se nyine kandi bonagara ko yishwe ngo ntagira ikintu avuga. Ko dusobanura amagambo arambuye iyo utwo tuntu tubiri dutandukanye uko kuntu umwe yabona ashatse kuvuga amateka yose yabaye mu Rwanda bamutwa ko jenoside ariko ku rundi ruhande ino miryango nyine hanira nyine yita abantu ko bahakana jenoside ahubwo yo ntigira ikintu ivuga nyine ku bantu bazi jenoside yakorewe abatutsi yo nabo bishwe. Ijambo ryawe bwana Ashire. Yego murakoze. Mu by'ukuri iki gitugu cya FPR ahantu gishingiye n'imizi cyane ni mu kubuza abantu ubwisanzure bwabo mu gutekereza no gusangira n'abandi bese ibyo twakwita liberté d'expression. Ubwo rero aho ngaho icyo dushaka kuvuga nuko mu by'ukuri iyo abantu batangiye kuvuga kandi ibyo tuvuga ni ibintu bifitiye gihamya twanerekanya aho ngaho iyo abantu batangiye kuvuga ku byaha byakorewe inyoko muntu bikozwe na FPR ubwayo, akenshi usanga abo bantu biswa abanegationiste cyangwa se abantu bahakana jenoside yakorewe abatutsi, kandi mu by'ukuri n'ababivuga harimo benshi baba bararokotse jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se n'abantu batanahakana jenoside yakorewe abatutsi, kuko mu bantu benshi twagiye twumva bakora ubushakashatsi kuri ubwo bwicanyi bwakozwe ntabwo ari abantu benshi, ntabwo ari abantu bahakana jenoside. Bitavuze yuko abahakana jenoside yakorewe abatutsi badahari, barahari, ntabwo aribo turimo kuvuga ahangaha, ntabwo aribo turimo kuvugira. Turimo kuvugira abantu bavuga bati habaye jenoside yakorewe abatutsi, kandi muri iyo ntambara yatangiye muri 1990 na n'ubu ngubu tukaba tukiri muri instabilité, hari n'ubundi bwicanyi bwabaye bukorewe ikindi gice cy'abantu, kandi ubwo bwicanyi FPR ikabugiramo uruhare. Ako kanya abo bantu akenshi babita abanegationiste. Ndumva harimo n'abandi bantu b'abashakashatsi amazina ntabwo arimo kuza aka kanya, ariko nabo bagiye bitwa abanegationiste kubera icyo kintu. Nyamara usanga batigeze mu mvugo zabo batigeze bahakana iyo jenoside yakorewe abatutsi kuko yabayeho iranemewe, ariko nyine bikarangira biswe ko ngo bayihakanye kandi mu by'ukuri batayihakanye. Aha rero twagira ngo twerekane yuko
ari strategy zo kugira ngo basebye cyangwa se baca intege umuntu wese waza kuvuga ibyaha ubwabo bakoze. Ikindi wabajije cyari icyuko sinibuka neza byari muri iriya parti yindi yuko iyo hubwo no hagize umuntu mu by'ukuri ko genocide yakorewe abatutsi wicwa cyangwa uri gurengero iyo miryango idahaguruka nyine ngongere yamagana nyine ubwicanyi bukorewe uwo muntu. Yego ndumva no muri introduction mbivuga nabikomojeho, ariko ko nibyo page Rwanda bwo niba twibeshye batubabarira, ariko ntago nigeze mu rwandiko banditse wenda ku rupfu rwa Kizito, nubwo nigeze mbona wenda bandika bashobora kuba batemerewe na kuri leta yamwishe, leta ya FPR yamwishe, ariko nubwo nigeze mbona bandika yuko basaba wenda ko habaho enquête yigenga yashyira urumuri ku buryo umuhanzi Kizito yishwe cyangwa se mu buryo yabuze ubuzima bwe muri prison. Ariko ibimenyetso byinshi byarasohotse bigaragaza ko yishwe na leta ya FPR, ndetse n'abandi bacika cumu ba jenoside yakorewe abatutsi nka Rwigara na Paul yarishwe, n'ibintu bizwi, n'abandi benshi bagiye bicwa na n'ubwo bakomeje kwicwa. Izo association reka no kuvuga page Rwanda yonyine n'izindi zivuga ko zirengera na ibuka reka nyivuge zirengera uburenganzira cyangwa se inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bibi, ariko nkeka ko abantu baba bagomba kugira ngo bakagira ikintu nakwita coherence, mu by'ukuri ntibatandukanye cyangwa se ntibasumbanishe victime les victimes abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi, ahubwo bose babarengera. Nibwira rero ko initiative bakoze kugira ngo kiriya kiganiro cyatambutse kuri Radio Canada kibe cyanakurwaho, bari gukorana initiative wenda imeze kimwe cyangwa se isumbijeho kuri Kizito n'abo bandi bagiye babura ubuzima bwabo bitewe n'inyungu za leta ya Kigali kubera nyine igitugu cyabo. Bigaragara rero ko mu mikorere yabo mu by'ukuri harimo ikintu cya incoherence, kandi ko muri iyo mikorere no muri démarche yabo ku bwacu tutabiha credibilité, kuko nyine bisa nk'ibiri contradictoire. Imikorere iri contradictoire, ntabwo ushobora kurengera inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi no ngo uhitemo aburengera nabo utarengera. Nagira ngo tujye imbere, ndabona tugana ku musozo w'iyo barwa yanyu, mbere ko nyine nanjye kubaza ibibazo byihariye. Noneho maravuga muti en outre le régime de FPR dirigé par Paul Kagame est responsable de plusieurs crimes contre l'humanité. Le mapping report de l'ONU, donc mukatanganaho munayisanga, est explicite à son sens. Les défenseurs de la vérité tels que Denis Mukwege, prix Nobel de la paix en 2018, n'ont cessé de dénoncer l'implication du régime rwandais dans la déstabilisation de la République démocratique du Congo. Pour cela, il a été menacé de mort par le général James Kabarebe, chef d'état-major de l'armée en 2020. Par ailleurs, les Rwandais continuent à perdre leur vie tous les jours à cause de l'oppression incessante perpétrée par le FPR. Naho mukatagaho umuntu yavana ibimenyetso nyine byerekana ko abantu nyine bakomeje gupfa muri mukongeraho musoza muvuga muti dans cette optique numva bavuze hejuru uvuga nyine cyo mwifuza. Dans cette optique, c'est dans cette optique que nous souhaitons que la chaîne Radio Canada organise un débat autour de l'histoire du Rwanda vu par les Rwandais issus des différentes communautés de la diaspora rwandaise du Canada, ainsi que par des spécialistes qui ont effectué des recherches sur la dite histoire. Ainsi, ça sera pour ceux qui traitent Jules Deriva de négationnistes l'occasion de dire ce qu'ils entendent par négationniste, car il semble que c'est un terme qu'ils utilisent à tort et à travers lorsqu'ils veulent s'en prendre à toute personne qui tente de dire la vérité sur les crimes commis par le FPR, aussi bien à l'intérieur qu'à l'extérieur du Rwanda. En étant favorable à notre invitation, les Canadiens, soucieux de connaître la vérité, pourraient en tirer profit et finalement avoir un regard objectif sur la situation qui prévaut au Rwanda et au sein des diasporas rwandaises. Dans l'attente d'une réponse favorable à notre demande, nous tenons encore une fois à féliciter le professionnalisme dont fait preuve la chaîne Radio Canada et de l'aide qu'elle apporte aux différentes communautés en diffusant des émissions qui mettent la lumière sur la réalité. Nous vous transmettons nos salutations et nos meilleurs vœux pour l'année 2021. Ça a été signé le 15 janvier 2021. Achille Kamana, porte-parole du mouvement ARC Runana, Commission de communication et des relations publiques, Alliance rwandaise pour le changement. Mtembo ndaona gusubiza umukunzi wa radio Rumuri kubaza abaza tese akona akabazo kari ku ruhande bitugasubiza icyarimwe avuga ati Achille irindi rye ni yitwa nde witwa Bosco arimo kubibaza
ati n'uwo muri RNC. Ubwo rero uhita umusubiza none se nicyo ngira ngo mbaze kuno kuntu murabona ko nyine mwari mwavuze mu kanya uburyo iriya miryango nyine isa nkaho ivuga indimi ebyiri zitandukanye, hano muteye n'intambwe mwongera mwemeza ko mu by'ukuri iriya ngoma ya FPR ko ifite n'ibindi byaha byinshi cyane hari wenda ibishaka kugira ngo ihishe cyangwa bye kumenyekana, notama mukavuga berabyo nyine bivuga na mapping report, mukavuga na ko rakundo Dori Mukwege washatse buri gihe uhanira ko kuri kwajya hagaragara, ndetse akabajyaho n'inkiko zazahana abantu bakoze amahano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, bakaba byagaragaye ko nyine yikorewe cyane n'irangoma nyine Kigali, ndetse kugeza nubwo bagombye kumushyiraho umutwe ihari wo kumurinda nyine ku mutekano, yo kubyagaragaza ko ubuzima bwe buri mu kaga. Icyo ni ikintu ngira ngo mugire ikintu muvugaho, naho ngoro mukavuga ngira ngo waravuzeho mu kanya byerekeye icyo musamu wari wakivuzeho mu kanya, wenda wakirangizaho we insist, ariko nagira ngo twakabazo kuri mukunzi wa Radio Urumuri urimo kubaza nurangiza urasubiza nyine ikibazo cyerekeranye nakora ukuntu mwongeye gutera imbere muvuga ibindi bimenyetso bishya byuko gukoresha iyo ingoma ya Kigali rwose ari ingoma y'abicanyi. Mu by'ukuri kurimo kuvuga kuko bigaragara ko ngo hari yakoze gutanye bw'iki cyane, ndetse gukorwa n'ibyaha byinshi cyane byibasiye inyoko muntu nk'uko nyine bigaragara mu mapping report. Nagira ngo ugire ikintu bivugaho bwana Ashire Kamana. Yego murakoze. Murabona ibi bintu byose impamvu biba byanabaye n'impamvu tuza kuvuga ku maradiyo, impamvu na Radio Canada twayandikiye ni ukugira ngo mu by'ukuri ibintu biba byabaye twerekane ko bifite naho bituruka cyangwa se bifite n'ishingiro. Mu by'ukuri iyi ngingo twayishyizemo dushaka kwerekana ko mu by'ukuri ibyaha byakorewe ibyaha bishinjwa FPR ari ibyaha mu by'ukuri n'imiryango mpuzamahanga nka ONU byashyizemo imbaraga kugira ngo aho ubushakashatsi bushyira urumuri kuri ibyo byaha, ariho twavuze iki cya mapping report. Ibi rero tukanabyongeraho tuvuga yuko n'abantu bandi batari Judiriva cyangwa batari natwe, kuko erega buriya uru rwandiko ntabwo rwari rugenewe Judiriva cyangwa se iki, twagira ngo twerekane ko umuntu wese uvuguruje cyangwa se utemera umurongo wa leta ya FPR ashobora guhura n'akaga no guhura n'ibibazo bya censure n'ibibazo byo kubuzwa uburenganzira n'ubwisanzure bwo kuvuga cyangwa se ubwisanzure bw'itangazamakuru. Tukanerekana ko nyine hejuru y'ibyo byaha byose byarakoze ko ibi bya mapping report byakozwe kera, ariko byari ngombwa ko tubyibutsa. Hari n'abandi bakomeje kubura ubuzima bwabo, ariho twerekanye iyo site internet abantu bashobora kujya kurebaho abantu baraburiwe irengero cyangwa se barishwe n'ukuntu bishwe n'impamvu barishwe, byose ni ibintu biri documenté. Ibi rero bikaba bishimangira ko mu kunenga FPR ntabwo tuyinenga kubera ko tubyuka twumva ko dushaka kuyinenga, tuyinenga kubera ko hari ibikorwa bibi baba bakoze, ibikorwa bibi bihitana ubuzima bw'abantu, ibikorwa bibi bituma abantu babaho nabi bahunga, kandi ko tudashobora gukomeza kubyemera, ari ibikorwa tugomba kurwanya mpaka bihindutse. Ubwo rero kuri uwo muntu warubandikiye tuvuga ngo Jean Bosco yarabaje ati Ashire irindi zina ni irihe, ese no muri RNC? Irindi zina ryanjye ni Kamana, ntabwo ndi muri RNC, nayibayemo hanyuma umwaka wa 2019 kubera ibintu by'amakimbirane byabaye bijyanye n'uko hari abantu baba bari ku rugamba rwo gushaka amahoro no kugarura uburenganzira bwa kiremwamuntu mu bantu no mu mitegekere, usanga nabo ubwabo wenda batabyubaha. Byatumye rero mu gushaka ko ibyo bintu byakemurwa tunabirwanaho njyewe n'abandi twari turi kumwe, birangira twirukanwe. Ni ukuvuga ngo rero ndi mu ishyaka mouvement politique yitwa Urunana Nyarwanda ruharanira impinduka. Nabivuze kare ko byavutse ku itariki 6 z'ukwa karindwi umwaka wa 2020, akaba ariho mbarizwa kugeza ubu ngubu, kandi duhagaze neza niko navuga. Murakoze nizere ko nyine nshuti mwari muto tugira ngo mwumve ko ibatekerezo byanyu nyine tuba tubibona kandi twabikurikira hafi cyane. Buri wese nagira ngo ngaruka wenda kibarwa muri rusange nakabazo kamwe cyangwa tubiri.
ariko hagati aho ngaho hari umuntu aryamiye rwose witwa Claudine Mbabarire, niba ugihari we aracyahari, niba wumva mu byo bwana Achille Kamana amaze kuvuga, Claudine niba ugihari waza kugira rwose nturangare rwose, niba ari swati cyo wamunganiraho cyangwa se ikibazo wamubaza rwose, ijambo rwose wakizabo rwose ntiwiheze rwose. Nagira ngo rombaze bwana Achille akabazo yenda gasa nkaho ari akumwanzuro, ese iyo murebye nyine wenda ndabihuza n'ibyo umaze kuvuga mu kanya ko usanga umuntu ajya mu ishyaka rimwe akarivamo kongera ukajya mu rindi, iyo urebye politike ya opposition hanze ahangaha cyane cyane hanze y'igihugu, ubona iyo ikintu nka kiriya cyabaye, umuntu yanditse igitabo nka kiriya Madame Jody River, ukareba amacumu barimo kumutera ukuntu angana, ukareba ukuntu nyine bamugendaho no kugeza naho bagomba kumurinda, ese ubona opposition hanze ivuga rumwe haba ku kibazo cya Jody River cyane cyane, haba no ku bindi bibazo bisanzwe byugarije abanyarwanda, opposition hano hanze urayibona ute bwana Achille, ugereranyije n'ukuntu nyine ibigomba kwitwara imbere ibibazo byugarije abanyarwanda? Yego, Celestin, ikigaragara nuko abanyarwanda bafite ibibazo muri rusange, n'abafite ubutegetsi ubu ngubu bafite ibibazo. Ibyo rero ni ngombwa ko buri wese ashaka uburyo atanga umusanzu we mu gukemura ibyo bibazo, byaba amahire akagira n'abahuza, bakaba bahurira nko mu muryango wa politike cyangwa se mu ishyaka rya politike kugira ngo bahuze imbaraga, hanyuma viziyo yabo baba batekereza ko yazana ibisubizo ku bibazo abanyarwanda bafite, bayishyiremo imbaraga nayo itanga umusanzu wayo. Byumvikane rero ko kuri twebwe cyangwa se kuri njyewe, kuba amashyaka ya opposition yaba hari ni byiza, kuba yakomeza kuvuka ni byiza. Twibuke ko nka sosiyete nyarwanda dusa nk'abarimo kwiga, nubwo hari ababisobanukiwe, ariko mu buryo rusange turimo kwiga demokarasi no kwiga uburyo politiki ikorwa. Ibyo rero bigatuma hari ukuntu hari benshi usanga bari muri sfere emotionnelle, sfere y'amarangamutima ijyanye n'akarengane baba barahuye nako cyangwa se na ambisiyo zabo. Ariko kuba abantu bimobiliza kugira ngo bakemura ibibazo byabo bibareba nk'abanyarwanda ntabwo ari bibi. Ibyo rwose ni ibintu numva ko tutagombye kunenga. Hanyuma mu bijyanye n'uko position yavuga rumwe cyangwa se niba itavuga rumwe, nibwira yuko opposition atari ikintu kimwe, atari entité imwe, ntabwo ari opposition ubwayo ntabwo ari ishyaka rimwe ry'abantu ngo batemera imiyoborere y'ubutegetsi bwa FPR ngo noneho wumve ko bagomba kuba bari kumwe muri icyo kintu. Hoya, opposition mu buryo bwa politike ni abantu bavuga bati twebwe iyi mikorere mibi turayirwanya kandi turumva twabikemura ukuntu. Abantu rero hari igihe badahuza vision, badahuza ibitekerezo n'ibyerekezo, bigatuma rero buri wese ajya muri icyo cyerekezo cyo yibonamo, kuko nabyo ni sawa. Ubwo rero ku bijyanye n'akarengane, nibwira ko abantu abanyarwanda batari no muri opposition n'abantu bari mu gihugu mw'imbere muri kiriya gihugu n'abari ku butegetsi, niyo naba nabagira, hari icyita rusange tugomba kugira no kugenderaho kugira ngo twese uburenganzira bwacu bumbatirwe. Kuko uyu munsi ushobora gukoresha igitugu ubuza abandi uburenganzira bwabo, ejo nawe ukisanga ku gatebe nawe uburenganzira bwawe baramukubikwima, kandi icyo gihe urumva ko ntaho twazagera. Ni ngombwa ko twese dushishikara, ni ngombwa twese ko dushyiramo imbaraga, nibura niyo tutakundana. Ntago abantu ushobora gutegeka abantu gukundana, ariko dushobora kuvuga dutereka dukore ibishoboka byose, twige, dutekereze, tube abanyarwanda bafite igihugu gifite ubuyobozi bushingiye kandi bugendera ku mategeko, inzego z'ubutegetsi zigenge, n'abanyarwanda yaba inzego bari mu masosiyasiyo cyangwa se abanyarwanda bo n'inzego zose z'ubuzima nabo ubwabo bigenge. Ariko uko kwigenga nigeze kuvuga ko kuzana n'inshingano, kuko kwigenga kwawe ntibigomba gutuma undi ahohoterwa. Kwigenga kwawe bigomba gutuma ubana n'undi mu mahoro, niyo mwaba mudakundana ariko amategeko akaba areshya imbere yanyu. Nibyo rero nizo ndoto nibwira ko abantu bari muri opposition bashobora guhuza, hanyuma ahandi tukiga guhangana mu bitekerezo. Mu by'ukuri no kwaka deba, abantu bandikiye Radio Canada gusaba ko Radio Canada yakorganiza iyo deba, harimo no kwigisha abantu yuko tutagomba necessairement kwangana cyangwa se kubiba inzangano ngo nuko ngo tutabona ibintu kimwe. Tugomba kwiga kubiganiraho,
mpaka tubiboneye ibisubizo, ariko nkangera nkashimangira yuko ibisubizo nyabyo bihamye bizaterwa n'uko tuzabasha kugira ubuyobozi bushingiye ku mategeko, amategeko arengera bose mu buryo bw'uburinganire cyangwa se mu buryo bumwe. Ubwo rero naho ngaho ndumva aricyo nasubiza, sinzi ko wenda unyuzwe, ariko numvaga aribyo rwose nsobanutse cyane, kuko icyo kintu cyitwa opposition n'imikorere yayo rwose ni ikintu kiduhangayikishije twebwe société civile nyarwanda, kuko iyo turebye uburyo abanyarwanda babaye mu Rwanda, sinzi gusa mbibona hari ukareba kaboro abanyarwanda bafite mu Rwanda, mukaye no kunde minota ncitse nari mfite uburyo industry nashaka kuganira uyu munsi yerekeye y'ukuntu abanyarwanda ikiboko cyagarutse, barimo kubitwa, barimo kunyagwa ibyabo, barimo gusenyerwa, barimo kwitwa buri kanya, ubwo mu kanya warondoye liste ndende, ariko ugasanga abantu bifite ngo bari muri opposition, aho kugira ngo berekeze imbaraga zabo ahantu hamwe mu cyerezo kimwe, simvuze ngo bashyira ngo ikintu kimwe ya, ariko barenge ibintu bibatandukanye, barenge ibintu badahuri batumvikanaho hagati yabo. Nkuko mukanya waruvuze uti wahoze muri RNC uzwi natangiye rwose tubona ari ishyaka rifite imbaraga, cyambere cyari rifite abantu banyuranye, abantu bahoze muri FPR bazi ukuntu ikora, bazi ukuntu imeze, izazaho n'abantu bahoze muri MRD kera, bazi bafite inaribonye mu byerekeye imiyoborere y'igihugu, bazi hari ntekereza ko bazabaho n'abandi bantu baturutse hanze n'abantu bigenga rwose bakora ikintu cyagitangiye gukomera, tuzi ko ikintu gikomeye gifite imbaraga zifatika, ndetse uvuga tuwe n'abandi bose bakaba bafasha, ariko byateye kabiri, bacisemo kabiri, abantu basenga baragiye gitera imbere, namwe ndongera baragenda ba Jean Paul, namwe muba muragiye, ugasanga umuturage nkatwe muri société civile rwose nakubeshye biduca intege pe. Nkatwe muri société civile turabona turagerageza tuti doye kuko twebwe ubwo turanira inyungu z'umuturage, reka turi ukuntu twishyira hamwe twebwe dukore ikintu kimeze cyo kintu radio ni radio ya cadre de concertation de la société civile rwandaise, kuko n'amasosiyasiyo yikiza hamwe yarenga 38 yishyira hamwe kugira kuri ikintu kimwe, ariko bitabuje ko association igira ndetse yafite ubuzima gatozi bwayo ukavuga ati ko niba habutse ikintu vraiment tugiye kuvugira rimwe, tugiye kwamagana nk'abantu barwanya to deliver, turabyamagana imbaraga z'abantu barenga 38, ariko ngenegeza muri ahubwo muri opposition ngiye mbona l'effet contraire, uburame mouvement contraire, ahubwo wese agenda ahubwo mitandukanya, ndetse nawe ugera ko simisha kubivuga, usanga muri muhindukira basanga muri opposition mabandi ndavuga ngo nuko we nta kibazo ndakumva, bahindukira bagashyira imbaraga nyinshi mu kurwanya hagati yabo, bibagiwe wa muntu mere nabi mu gihugu cyacu. Nambere nkangara uvuga ni hano hari ikintu kimwe cyagombye kubahuza, ubwo ati twumvikana, niba twemera ko Jude River yavuze mu gitabo ari ukuri tubyemeranye ngo twese, kuki iyi ngingo yonyine ya Jude River tutayihurizaho ngo turebe ukuntu yabaye atake kuri Radio Canada, noneho dushyiramo ngo tugire imbaraga. Urumva mwagiye muri ishyaka rimwe murangije, ariko hari amashyaka menshi cyane ahari muri Canada, amashyaka menshi ahari ndabizi na hano, kandi none uburyo bwaroroherwa cyane, ntabwo uvuga ngo ujya kumushaka, murabona nawe uratega indege ijya muri Afrika y'Epfo cyangwa ujye muri Bubiri cyangwa ujye mu Faransa, hari uburyo bwinshi cyane umuntu afite gukoresha kugira ngo abantu bahurize ku kintu, ariko ugasanga umwe yarutse yikoreye iki hajya kugira ngo yigaragaze, niba simwe nasiko bimeze, undi yengera agaragaza ko twakoze iki, ugasanga ariko ntabwo ifite imbaraga zagombye kumva ko uriya mudamu Jude River agomba kuba ashyigikiye ko byari bikwiriye, kubera ko nyine arimo arazira ukuri arimo kuvuga. Urumva rwose ni ikintu kimwe ubwe gikorwa kimwe ushatse udufe twabereka mwahurizaho rwose zigamije kurengera inyungu z'umuturage, ariko rwusanga mwese agenda ku giti cye, bya bindi bita mu Kinyarwanda, singura byita mu Kinyarwanda ni udukira duhirira harya dushwirira ndabyumva kandi unyemerere ngire wenda nk'ibitekerezo basangiza. Hari icyo twemeranywaho yuko politike cyangwa se sphère politique nyarwanda kuva na kera, ntabwo bitangiye kuri FPR, kuva na kera yagiye itenguha abanyarwanda muri rusange, kuko turacyafite ibibazo, kandi ibibazo dufite nubwo wenda bigeraho bikaba exponentiel, ariko ni ibibazo bitatangiye kuri FPR gusa, ni ibibazo byatangiye kera, uko niko kuri. Donc hari ikintu kijyanye na rupture kigomba kubaho, cyo kubasha kwicara abantu bakaganira kandi bagashyira hamwe
tukagira igihugu kigendera ku mategeko, noneho tukiga guhangana mu bitekerezo, tukava mu guhangana twitwaje amacumu n'imiheto n'imbunda. Niho tugomba kugera. Ariko nk'uko nabivuze, kandi ibihugu byinshi n'amateka byagiye binyura mu bihe nk'ibi ngibi abanyarwanda barimo. Turi mu bihe bimeze nk'ibya revolution cyangwa se ibihe bimeze aho abantu barimo kugenda bashakisha umuti nyawo, kandi umuti kuri sosiyete ujyana na anthropologie y'iyo sosiyete, ijyana n'imibereho cyangwa se n'imiterere y'iyo sosiyete. Ubwo rero ntabwo twagombye kwiheba, ahubwo twagombye gukomeza kuba optimiste, noneho tukareka initiative ubusanzwe niyo zitakorerwa hamwe, ariko buri wese uko aza ashyiraho umusanzu we biraza bigatanga umusaruro a long terme. Ndetse n'ubu ngubu ngira ngo hari n'ingingo muza kuganiraho, murabona ko mu Rwanda abantu batangiye kuvuga, kandi bakavuga rwose bavuga ibyo batekereza bisanzuye. Harimo abisanzuye buhoro buhoro, ariko abantu baravuga, kandi twari tumenyere ko muri kiriya gihugu abantu bavuga bagahita bajya mu buroko cyangwa se bakicwa. Ariko ubu ngubu nuko abantu batangiye kuvuga. Iyo abantu batangiye rero ari 2, 3, 4, buracya bakaba 30, bwacya bakaba 300, ubwo impinduka nuko nguko zigenda ziza. Uruhare rero rwa politike muri ibyo ngibyo, uruhare rwa politike ya opposition muri rusange ni ugufata iya mbere mu gukangurira abantu kugana mu nzira nziza. Inzira nziza ni ukuvuga ngo ni ugukemura ikibazo cy'amacakubiri, ikibazo cy'izo za munyangire za ntibindeba, ni ukugikemura twirinda kugwa muri uwo mutego nyine watumye duhaguruka ngo turwanye ibyo bintu. Murumva ko ni urugamba rukenewe ariko rutoroshye, kandi kubera ko buri wese abanyarwanda burya nk'uko nabivuze bahuye n'akarengane kari exponentiel. Umuntu hari ubwo agira vision bitewe n'ibibazo bwite yahuye nabyo, ariko ibyo ni ibintu bigenda byevolera, kuko nk'ubu ngubu ibyo navuga ntabwo nshaka gukora publicité runara, ariko ni urugero nshaka kwifasha kandi rwa hafi. Muri Alliance Rwandaise pour le Changement dufite vision commune y'uburyo ibibazo mu Rwanda byakemurwa, kandi vision commune tukayigira dufite experience zitandukanye, kuko abo turi kumwe bose ntago bahoze muri RNC. Harimo abari ahandi cyangwa se batigeze bajya no muri za politike, ariko kuvuga ati iyi vision turayibonamo, reka tuze dukorane turebe icyo twakora. Nkaba numva rero ko tutagomba kuba pessimiste, ahubwo reka tube optimiste, na société civile nayo igira uruhare rwayo. Niba mubona hari abantu bakora ibinyuranyije n'amategeko, namwe nimuceceke, ni mu byandike, mu bivuge, mukora ibiganiro, muvuga iti ishyaka riniri mu myitwarire, mu byo bakoze cyangwa mu byo twumvise turabona bitameze neza. Nuko nguko ibintu bihindukane muri concertation no muri za débat, ari nabyo twebwe tunashyize imbere. Ikindi murabo batabana bagomba gushyira hamwe. Mu runana buriya dufite politique we itari ya coalition, ariko dufite politique ya partenariat. Umuntu wese twagira na partenariat mu rwego urunuru, kugira ngo duhuze imbaraga tubashe kugera ku ntego tuba duhuriyeho, kuko bien sûr iyo mukoranye partenariat nuko hari inyungu muhuriyeho mushaka kuzanira ibisubizo. Murumva rero ko ikintu cya partenariat ni ikintu kiri inclusive, gituma muba mufite iyo ouverture yo gukorana n'abandi ku ngingo runaka. Ibyo nabyo rero ni urugero nguhaye, kandi nzi ko n'andi mashyaka ashobora kuba bifite, ariko mu runana nabyo turabifite, kandi ni n'ibikorwa turimo gushyiramo imbaraga nyinshi cyane. Harimo n'icyizere kinini ko muzumva mu minsi ya vuba dufite partenariat n'imiryango cyangwa se n'andi mashyaka ya politike ari muri opposition. Ndumva wenda ari ibyo naba mvuze, ariko nabakangurira rwose nk'ikinyamakuru cyanyu, ishene yanyu, igihe nikigera muzabitegure, muhamagara abapolitisiye mubaze ibyo bibazo, baze nabo batanga ibisubizo byabo, bavuga uko babibona, habeho iyo débat n'abantu bemeranywe aho bashobora gukorana. Ariko n'ikindi kibazo gikomeye ni icya ethique. Ikibazo cya ethique gishobora gutuma abantu badahuza, kuko uburyo umuntu yo mudahuje ethique navuga ko ari imyitwarire ijyanye wenda n'intego muba mwarihaye. Iyo nta ethique irimo burya ni ibintu bishobora gutuma abantu batandukana, kandi natwe naho twavuye iki kibazo cya ethique cyari gihari, ku buryo rero umuntu wese waba utagendera kuri ethique y'ibyo aharanira bijyanye no kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu, biba bigoye kuba mwakorana. Nayo ni realite ihari, ariko mu by'ukuri nibwira ko kuba amashyaka avuka ari menshi, kuba abanyarwanda bagenda bashishikara b'ingeri zose, baba bari muri politike, baba activiste, baba abanyamakuru,
cyangwa societe civile, kuba abantu bahaguruka bavuga bati aka karengane tugomba kurwanya kakazavaho, ni byiza cyane. Ni intambwe ya mbere kandi ikomeye cyane. Intambwe ya kabiri izaba yo kureba ngo ni gute tuzana ibisubizo birambye byo kugira ngo tuzongera guhura n'aka kaga, hanyuma twige guhangana mu bitekerezo no muri ideology. Murakoze rwose gushimire. Sinzi niba Mademoiselle Claudine agihari cyangwa niba kora mudigamije ijambo rwose umunsi, ariko nambwiye ko natakugira ikintu avuga, ntabwo ngize n'imijambo. Claudine, hari icyo wakongeraho ku byo Bwana Achille Kamana amaze kuvuga, haba kuri abarwa banditse cyangwa se kuri ibitekerezo yaba yatanze? Wowe urabyumva ute Mademoiselle Claudine? Murakoze cyane Bwana Celestin. Ndabanje gushimira cyane Kamana, Monsieur Kamana Achille. Ndamushimira kubwo ibyo numvise yavuze byose byari ibintu bisobanutse kandi byumvikana. Mu by'ukuri nta na kimwe yavuze kitari cyo ku Rwanda cyangwa se no muri opposition ku bari hanze y'u Rwanda, bari muri opposition ibibazo birimo, ariko nko ku Rwanda ikintu yavuze cy'amategeko, mu by'ukuri u Rwanda rubuza amategeko. Ntushobora kubwira abantu ngo mukundane, nibyo yavuze kuko nibyo, ko ntabwo bishoboka ko abantu bose bakundana nubwo ari itegeko, ariko amategeko burya yabasha gushyira ibintu ku murongo, abantu bakabana kubera amategeko kandi bakabana neza. Rero nkurikije ukuntu u Rwanda rumeze, yavuze byinshi nagiye mbona kuko ari byo gutotezwa, gucicekeshwa. Ubu ngubu hari ukuntu yavuze ati abantu basigaye wenda baravuga ariko burya uvuze agira ibibazo wenda bidahita bigaragarira abantu bose, ariko nk'iyo umuntu yiyangaje kuvuga akajya nko kuri radiyo akaba yavuga akarengane ahura nako, usanga yakuwe mu kazi, usanga yafunzwe, usanga yatangiye gushakishwa, hari n'abahimbirwa ibyaha. Urumva u Rwanda rushaka ujye kuri televiziyo ushima gusa, utavuga, utanenga. Mu kuvuga ngo mu Rwanda kunenga ntibyemewe, habaho gushima, ugashima leta ibyo yagukoreye, ko yagize gira inka, ikaguha inka, ikubakira inzu, ariko bavuga bubakiwe inzu ariko usenyewe ntiyemerwa kuvugwa. Nagwa nk'urugero, njyewe musaza wanjye yigeze gusenyerwa, hanyuma dutelefona, yari yujuje inzu rwose, baraza bayishyira hasi nta kibazo ifite, duhamagara amaradiyo ageraho muri 3, bose baraduhakanira bati se ibyo bintu nibyo birumvikana, ariko se twabitambutsa hehe? Ni ukuvuga ngo n'amaradiyo afite amategeko runaka agenderaho. Ikintu kituma ibyo byose biba nuko nta mategeko mu by'ukuri u Rwanda rufite, ahubwo bafite nyine ibindi bintu twavuga bagenderaho baba bategetswe. Ariko mu by'ukuri Kamana Achille ibyo yavuze byose nibyo, nta byinshi nakongeraho, ariko gucecekeshwa byo biracyahari ntibirashira. Ikindi nasaba abapolitisiye bo hanze, bari muri opposition, nuko bakundana. U Rwanda rukeneye ko turukunda, tukarwiyumvamo, tukumva ko ari urwacu, kuko nitutarukunda ahubwo tukajya guhangana, nta kintu na kimwe tuzagera, ahubwo abanyarwanda bazaguma bari mu bibazo, bazaguma barimo kwicwa. Ntabwo ushobora kumva ukuntu umuntu asohoka akajya guhunga, yahungira mu gihugu cyo hanze nk'Ubugande, ukumva ejo ngo yakuwe we yo yazanywe. Ni ibintu bitumvikana. Ukuvuga ngo kubera ko u Rwanda rwereka amahanga ko ari beza, bashimwa, bagira gute, bagira inshuti, ugasanga n'umuntu ufungiwe hanze cyangwa se wahunze, ejo ukumva baramuzanye. Ni ibintu bidasobanutse mu by'ukuri, n'agahinda, hari agahinda kenshi gateye ubwoba. Celestin, nagira akantu uvuga gato. Ariko mbere yo kugira ngo ujye akantu, reka mbanze kame nshishe amaso mu butumwa bw'abantu badukurikiye, kubera ko bose ngenda bubaha cyane, bagira ngo bamenye ko tubakurikira kandi ko ibitekerezo byabo tubyitayeho. Hari nk'uwavuze ati Celestin Sebahire ati Achille umudushimire cyane we na bagenzi be, kiriya ni igikorwa cy'ubutwari cyane kandi kigaragaza gukunda igihugu. Undi aravuga ati mwese murutwa na Madame Ingabire Victoire wiyemeje kuvugira abarengana
yibereye imbere mu gihugu aho kuguma nyine kuvugira kuri YouTube gutagurira n'abantu bizakwirwa n'abagera kuri 1% y'abanyarwanda bari mu Rwanda. Undi aravuga ati ariko batamusubiza baravuga bati ijambo murutwa ntariba muri dictionary y'abarangaje imbere urugendo rw'impuramitwara n'indamitekererezi nako ati iyo ni ijambo ritarimo ubwenge rya FPR twe dukoresha twuzuzanya ntabwo ngo murutwa ahubwo twuzuzanya. Undi witwa Emmanuel yavuze ati ikibazo kibanze ku banyarwanda cyane mu mashyaka akorera hanze ni uguhita abantu batekereza ubutegetsi urugwiro bose barangamiza bose ati haracyabura intego amashyaka yose yakagombye kugirira abanyarwanda. Ndagira ngo nyine wenda wajye ikintu kivuga barugiye kugira icyo uvuga ku byo Claudine yaravuze ariko tugana no kuzoza ikiganiro ariko tugiye ikintu tuvugaho nyine abakurikira baba barimo kuvuga ijambo ryawe bwana Ashile Kamana. Yego murakoze cyane. Ndagira ngo mbwire Claudine ko ibyo yaravuze ari byo kandi nemeranywa nawe, gusa wenda hari aho numva nabivuga ukundi nubwo bivugitse ntibyaba bivugitse neza nk'uko abivuze, ariko mu mvugo ya politike ndumva ko ari ibintu biri ngombwa mu by'ukuri. Bujya kugira ngo winjire mu rugamba nk'uru nguru rwo kurwanya igitugu gikomeye nka kiriya cya FPR, mu by'ukuri kubijyamo uvuga ngo uraharanira inyungu zawe bwite hashobora kubamo no kwibeshya cyangwa se n'ibyo uharanira ntuzabigereho, kuko bibamo risike nyinshi cyane kandi risike zifite konsekansi zikomeye, harimo kubura ubuzima, gushimutwa, kuba washyirwa n'umukato mu gihugu cyawe ntugire icyo ubasha gukora, aho ugiye kwaka akazi ukakimwa ugasenyerwa ukamburwa ibyawe ukanyagwa ibyawe. Ibyo ni ibintu byagiye biba muri kiriya gihugu twabonye. Niyo mpamvu numva yuko aho kugira ngo wenda ngo tuvuge ngo amashyaka ngo nakundane cyangwa se ngo abapolitisi ngo ntibakundane, reka twemeranye ko bagomba gukunda igihugu, nibyo. Noneho turavuga duti mu mikorere yabo bajye bafata umwanya cyangwa niba ngombwa bafate retreat, bagende bicara ahantu noneho bongere batekereze ku mikorere yabo, barebe niba imikorere yabo ijyanye n'ibyo baharanira. Ibyo bintu navuze byitwa ethique. Donc abapolitisiye bajye bikorera introspection, barebe niba imikorere yabo ituma urugamba biyemeje urugerwaho. Niba ibyo bintu bari babasha kubikora, byaba ari byiza cyane kuko bituma buri gihe ugenda wisubiraho, bituma buri gihe ugenda uvuga uti ndagira umurongo ngendera wuhamye, kandi kugendera ku murongo w'inyungu bwite birangira, amateka atweretse ko birangira ntacyo ugezeho, niyo ukigezeho ntukirambiraho. Niyo mpamvu hagomba kubaho umurongo ujyanye n'inyungu rusange, intérêt collectif y'abanyarwanda muri rusange. Ni icyo nagira ngo nongereho. Hanyuma Celestin warumbwiye ngo kuri ziriya komanteri bari banditse hari icyo wasaba ko navugaho cyangwa byari juste kuzisoma? Yego rero nsomye, ariko wari uvuze ati ati ikibazo kibanze ku banyarwanda cyane ku mashyaka akorera hanze ni uguhita abantu batekereza ubutegetsi bose baberekeje amaso mu rugwiro. Ati rero haracyabura intego amashyaka yose yakagombye yacyabura intego amashyaka yose yagombye kugirira yagombye kugira abanyarwanda. Ati iyo ntego iracyabura muri makeya, usanga bose mbega yose cyabashaka n'urugwiro ugasanga, ariko abanyarwanda batabibagirwa cyo nagiye wenda ikintu kibwa abantu. Icyo ngicyo rero buriya nta nubwo twagitindaho, kubera ko uramutse ukoze politiki uvuga ngo ugiye kujya mu rugwiro, nta certitude yabyo ihari. Ahubwo twavuga duti amashyaka agire vision irengera inyungu rusange z'abaturage, noneho muri iyo vision hajyeho ibikorwa bituma izo objectif zigerwaho cyangwa se izo ntego zigerwaho. Ubundi noneho twizere ko dushobora kuba twajya muri urwo rugwiro tubiheshejwe n'abaturage, ariko tutabiheshejwe na intérêt personnel zacu. Bitavuze ko tugomba kubyemera. Umunyapolitike bujya abakunda politike, kandi umunyapolitike ashobora no gukunda pouvoir soit iyo kuba yaba mu bafata ibyemezo birebana no kuzana ibisubizo ku bibazo abaturage bahura nabyo,
cyangwa se no kuba yagira n'uruhare mu bucamanza, yagira uruhare no mu butegetsi cyangwa se no muri assemblée mu gushyiraho amategeko. Ibi byose ni ibintu politike cyangwa se umunyapolitike ashobora kujyamo. Niyo mpamvu nibwira yuko birumvikana ko hari abashaka kujya mu rugwiro, kandi nibwira ko nanone tutakwirengagiza ko niba mufite vision mubona yabera abanyarwanda kandi mukabona abanyarwanda babari inyuma, kuki se mwagira ipfunwe ryo kuvuga ngo munajya mu rugwiro cyangwa se n'ahandi hose hatuma iyo vision yanyu mubasha kuyishyiraho, kugira ngo kuko icyo duharanira nuko ibibazo by'abaturage cyangwa se ibibazo abanyarwanda bahura nabyo bikemurwa mu buryo burambye, ni ukuvuga des solutions durables, kandi kugira ngo ibyo bigerweho nuko hazaboneka abantu b'abanyapolitike b'inyangamugayo. Nicyo mu by'ukuri abanyarwanda n'abanyapolitike bagombye gushingiraho cyangwa se gushyiramo imbaraga, kuba inyangamugayo. Iyo abantu babaye inyangamugayo na za mvugo zabo na za ntego zabo baba barihaye, ibyo bituma nyine ibyo banditse ku mpapuro nabyo bigerwaho. Kuko rega ikibazo gihari, amategeko mu Rwanda aranditse, itegeko nshinga riranditse rirahari, ni na ryiza, ariko kubera ko ubutegetsi bwagiye bufatwa n'abantu batari inyangamugayo, usanga ibyo bintu byose bitubahirizwa, ahubwo hagakoreshwa ibintu twakwita ngo itekinika yo kugira ngo noneho ibyo bintu bigerweho bitanyuze mu nzira z'amategeko cyangwa se bikagerwaho mu buryo babyempuza abaturage ku gitugu. Ibyo rero ni ibintu bibi kandi bijyanye n'iyo rupture nigeze kuvuga kare, yuko tugomba kugira ngo tugacukubiri n'iyi mikorere mibi, tugasaba abanyarwanda gukomeza kwireba, kugira ikintu nakwita ngo introspection personnelle et collective, kuko n'abanyarwanda ubwabo rega ntabwo turi shyashya twese. Tugomba twese kwireba rero kugira ngo tuvuge ngo imyitwarire yacu izagira uruhe ruhare muri izi mpinduka dushaka. Ndumva ari icyo ngicyo nasubiza kuri iyo commentaire. Urakoze rwose Bwana Achille Kamana ko waduhaye n'umwanya wawe kugira ngo tuganire kuri iriya barwa mwandikiye nyine Radio Canada. Ndagushimye rero, niba hari rwose nagira ngo nyine ngubwire nti wanyu muracyari ku manywa mu gihe kumugoroba iwanyu, nagira ngo umugoroba mwiza rero, kandi nanagusaba ko bishobotse mu minsi iri imbere hari ikindi kibazo mba twaganiraho, hari n'ibintu twaganiraho wenda twawusaba kugira ngo itabire utumire bwa tuganire. Urakoze rero, umugoroba mwiza. Yego, murakoze namwe, kandi igihe cyose muzakenera ko nagaruka mu biganiro nzagaruka. Murakoze. Murakoze cyane.